Turabasuhuje mwese nyine tu. Nk'uko twabibabwiye, umunsi tugiye gutangira filime yacu, nta yindi. None uyu munsi bakaba bayise Black Adam. Black Adam, wenda sinzi igihe uzarebera ino video, ariko nyine umenye ngo nta gihe kinini maze, niyo muri 2022. Oh, 2022, 2022 nyine. So Black Adam, acteur principal muramuzi, ni The Rock cyangwa se Dwayne Johnson. The Rock nyine niryo rizwi cyane. So ngira ngo twatangira tutigiriwe tujya muri byinshi, kuko twabatangiye muri video yacu yashize tubabwira yuko tuzajya tubasobanurira filime tugendera rimwe kuri rimwe, tanu kwa tanu, bivuze ngo ni 0 kuri 0. Aha Black Adam cyangwa se Shazam ikaba ari filime yateguwe, cyangwa se ni filime ya nini, ya WB. WB ni ya Warner Bros. Warner Bros bakaba bafite akandi ga company bita New Line Cinema. So ni New Line Cinema ni a Warner Bros Discovery Company, ni company ya Warner Bros, ikaba ari y'uno mwaka, uyu mwaka nyine, uyu mwaka. So reka dukomeze nyine. Ubundi buri filime yose igira introduction. Reka noneho mbahe introduction yayo. Ntabwo ndi ngenzi nsobanura filime nyine, ngiye kubasobanurira uburyo ki bavuze. Rero muri Black Adam cyangwa se Shazam ifite amazina abiri, uko washaka wahita gutyo, kubera yuko ya amateka, sinzi niba muzi amateka ya Shazam, ya nuko nyine bimeze. Itangira hari umukobwa uduganirira cyangwa se uduha introduction yayo, cyangwa se udusobanurira uko byari bimeze. Warner Bros bakaba, Warner Bros na New Line Cinema bakaba barateguye ino filime cyangwa se ino movie yacu, bakaba barayiteguye ku bufatanye na DC. DC ngira ngo murayizi, iyo company nayo niyo ikora za Superman, za The Flash, Batman, izo zose nyine tu. Izo zose nyine ntimuze kubyitiranya ngo mushyiremo na Marvel, na Marvel, kuko Marvel yo nyine ni ikindi kindi itegura za Avengers. So biratandukanye, ariko abantu benshi bakunda kubyitiranya. Aha reka dutangire rero. Mu gutangira kwacu rero, nk'uko nabwiye, dutangira n'umukobwa uduha introduction cyangwa se uduha uburyo turi buze kwinjiramo nyine, kugira ngo tutaza gupotera. Gupotera ni igiswahili nyine, tubivuga ngo kuyoba, cyangwa se tukaza kubura cyangwa tukazimira, tukisanga aho tutazi. So turabitangiranamo n'uwo mukobwa, umukobwa utangira atubwira. Before Rome, before Babylon, before the pyramids, there was Kandak. Ya, turatangiye. Aratubwira ati mbere y'uko habaho Roma, mwihangane, mwihangane. Dutangira tubwira ngo kuva na kera, kera cyane, mbere y'uko habaho Roma, mbere y'uko habaho Babiloni, ndetse na mbere y'uko izo mapiramide mwumva, cyangwa se mbega mbere y'uko habaho za Misiri, kuko muri Afurika ubundi Egypte niyo nkingi ya mwamba, kuko iyo tugiye nko mu Burayi ujya kumva ukumva ngo za Roma nyine, wumva arizo nyine. Noneho aravuze ngo mbere y'uko habaho Roma, mbere y'uko habaho Babiloni, mbere y'uko habaho na Misiri, cyangwa se mbere y'uko habaho izo piramide zamenyekanye ku isi yose, ati habanje kubaho ki? Habanje kubaho bwa bwami bwacu bwa Kandak. Filime yacu ishingiye kuri Kandak. Kandak akaba ari ubwami bwabayeho kera, mbere y'uko Abaroma babaho, mbere y'uko Abababiloni cyangwa se ubwami bwa Babiloni bwasenyutse. Amateka murabizi, ntabwo twajya kuyasubiramo. Mbere y'uko bibaho, ndetse na mbere y'amapiramide yacu, piramide yo muri Afurika nyine, yo muri Egypte, mu Misiri. So icyo gihe cyose cyose, mbere yose, habagaho ubwami bwa Kandak. Aho hakaba hari mu mwaka w'2600 mbere y'ivuka rya Jésus Christ, cyangwa se Yesu Kirisito, cyangwa se mbere y'ivuka rya Yesu Kirisito. Abakristo mwese ndabasuhuje. Akongera kandi akatubwira yuko mu myaka yose Kandak, cyangwa se bwa bwami bwacu twatangiyemo, mu myaka yose yabayeho, mu bwami bwose bwagiye buvuka, kuko Kandak niyo yari central of power, niyo yari ifite imbaraga kurusha izindi, cyangwa se ni nkaho yari, mbega ni nkaho yari niyo yari inkingi ya mwamba, kugeza aho ubwo hari umwami wundi nyine tundi mujama waje, umwami bita Alton, umwami Alton. So niwe waje noneho aje yitwaje ingabo kugira ngo aze gufata ka gace nyine kacu ka Kandak. Ati gusa uwo mwami wari uje gufata, cyangwa se wari uje kubohoza, cyangwa se wari uje kwigarurira Kandak, yari umwami w'umunyagitugu, cyangwa se wari tyrant, mbega ntabwo yavugirwagamo. Gusa uretse no kuba ari umunyagitugu, kuko ibyo si bibi, ahubwo ikibazo cyari iki? Ikibazo cyari uko wiwe yagiraga dark desires. Ibyo yifuzaga we ntabwo byari ibintu byera, cyangwa se ku bantu basenga turabyumva, ibintu byera. Mbega we icyo yashakaga gukora, yakoresheje mu kuhagera yarahageze akoresha abaturage baho baho, abakoresha akazi k'uburetwa kugira ngo bacukure amazahabu. Izo zahabu nizo bari gukora kubera yuko nayo mbabwiyemo hasi yuko uwo mugabo yari, mbega yari afitemo bimwe mu bitekerezo by'ikuzimu. Reka mbivuge gutyo kugira ngo mubyumve neza, kuko hari uburyo Icyongereza kiba kivuga nkatwe tuba tutacyumva fresh nyine, ntibigendane neza nyine tu. Yari afite mbega by'imbaraga z'umwijima, nibyo bitekerezo byamubagamo. Rero niyo mpamvu yakoresheje abo baturage kugira ngo bacukure amazahabu. Izo zahabu nizo bashakaga gukoresha kugira ngo bazishongeshe bakoremo ikamba rya Sabaka. Iryo kamba rya Sabaka nyine naryo turarigeraho. Aha, iryo kamba rya Sabaka rero ryari kumugira, cyangwa se ryari gutuma yigarurira imbaraga z'iki? Z'ubwami bwose bwari buturanye nabwo, kuko nta n'umwe wari kubasha kumutsinda, kuko yari kuba invisible, cyangwa se sinzi uko nabivuga, mbega mubyumve mubifate gutyo. Yari kuba ari we wa mbere nyine udakubita, udatsindwa, nk'uko yaje aho yaje afata, yahaje n'ubundi hari ahambere. Ni ukuza rero yaje ahafata kandi yitwaga ko hari ahambere. Noneho wiwe yashakaga yuko aba yuko nta wundi waza nk'ibyo yakoreye. Ubundi ibyo umuntu agukora, icyo ukoreye abandi, ujye wumva ko n'undi yakigukora. Rero ibyo nibyo atifuzaga. Gusa nyine gukora iryo kamba ntabwo byari biri bushoboke adafite icyo bitaga titanium, cyangwa ni iki, ni amwe mu mabuye y'agaciro nyine tu. Byatumye uburetwa bukomeza kwiyongera nyine tu aho ngaho muri bwa bwami bwacu. Uko bakomeje rero gushukura, bakora imirimo y'uburetwa y'agahato nyine, umusaza umwe mu bacukuraga yaje kugwa kuri amwe muri ayo mabuye bashakaga, bifuzaga, kuko ayo mabuye iyo aba adahari ntabwo uriya mwami ntabwo yari bubashe gukora rya kamba. So yaje kurigwaho rya buye ry'agaciro rya titanium, arishyikiriza umwe mu barinzi nyine kugira ngo noneho mu kurijyana, urumva nk'ukoze ikintu nyine tu cyari gikenewe, uba wumva uba ushaka uduhembo. Noneho mu kwaka ibihembo rero, nk'umuntu wakoze ikintu gikwiye guhembwa nyine, nta kindi bamukoreye uretse ku bahise bamusogota, bahise bamucumita icyuma. Ku mwanzo wa filime nyine tu, filime igitangira ya ako kanya rero bahise bamutera icyuma nyuma yo burya babyita ngo iki? Yo gusaba ibihembo bye, kuko yari yakoze ikintu gikwiye guhembwa nubwo atahembwe nyine. Ibyo yahembwe ni ibyo ngibyo. Bahise bamwica, bamujugunya hasi ku manga, kuko bari bari hejuru y'umusozi ariho bari gucukura. Then aho ngaho hari akana kari kari aho ngaho hafi aho ngaho. Kari aho kari kubireba. Ise w'ako kana rero yari champion wo muri ako gace mu gihe izo cyangwa se uwo mugabo yari Aruto yari ataragaruka. Reka tumwite Aruto nyine kugira ngo bize kumvikana fresh. Mu gihe yari ataraza gufata uwo mujyi, ise w'uwo mwana rero, uwo mwana wari uri hafi aho ngaho biciye wa mugabo, cyangwa se bo bamujugunye ku manga, yari ari aho ngaho. Uwo mwana akaba yari umwana wa wa mugabo w'umugabo umwe mu bari ba champion aho ngaho muri ako gace kacu. So uwo mwana rero kubireba byaramubabaje cyane, uko wa mugabo uko bakamujugunye ku manga ryabo yari azanye, yari aje no kwaka ibihembo bye, ryatakaye hasi. Ka kana mu gutakara hasi karagenda kararitora, kazamuka ku musozi cyane. Bari ku musozi yego, ariko nyine kazamutse hejuru ku musozi cyane. Karazamuka. Hari ikimenyetso bajyaga bakora aho bazamura amaboko bagashyira hejuru y'umutwe amaboko kumwe nyine ujya ubona ikimenyetso cya Illuminati gikoze muri piramide. Nabo rero bazamuraga amaboko bakayahuza hagati nyine. Noneho ka kana karazamutse, katwara rya buye, kazamuka ku musozi, gafata rya buye, gakora cya kimenyetso nyine tu. Ibyo byarakaje umwami. Umwami agatumizaho. Mu kugatumizaho rero nta kindi, si uko bari bagiye kugahemba, ahubwo bari bagiye nako nyine bari bagiye kukivugana, bari bagiye kumwica nyine. Ubwo gusa mu gihe bari bagiye kumwica, umwana yazamuye amaboko nanone kumwe bajyaga babikora. Uko yakazamuye amaboko, cya kisekirite cyangwa se ya ngabo y'umwami imwe yasogose wa musaza, niyo nanone kandi yari igiye kwica wa mwana, kuko yari afite inkota, imbugita. Oh, ntabwo ari imbugita, imbugita ni igisu n'icyuma n'indiga n'iki, ni umushyo. Iyo yo yari inkota. Inkota ni kino kirekire nyine abantu batakizi. So umwana uko yakazamuye amaboko akora cya kimenyetso cyabo cyo muri ka gace k'iwabo, muri bwa bwami turimo, wa mugabo yazamuye inkota ngo agiye kumutema piu, umwana ahita abura nyine tu, ahita azimira. So mu kuzimira gutyo, aho yisanze nta handi yahise yisanga, muki yisanze, akaba yarisanze nyine muri castle ya uko yakabuye cyangwa se yagateleportinze. Bamuteye icyuma, ntabwo bakimuteye nyine ya nkota, I mean, ntabwo bakimuteye kuko nticyamugezeho, kuko yahise abura. Uko yakabuze yisanze muri castle, cyangwa se yisanze muri, reka tubishyire mu Kinyarwanda tuvuge ko ari mu nteko nshingamategeko, ariko ho kuko hari kera, numva kera habagaho n'ibibaraga n'iki, yari inteko nshingama mabaraga, yari inteko nyine ishinzwe kuko waba ufite imbaraga bakazigukuramo, waba utazifite cyangwa wabona uzikwiriye nyine tu bakaziguha. Noneho rero mu kugeramo niko uko bose bari bateranye, abagabo bagera muri bangahe, barindwi, iyo council yose cyangwa se muri iyo nteko yose, bamubwira ko ari we wahiswemo kuzaba Shazam. Shazam ngira ngo ntabwo twasubiramo, nayo tuzayikora nyine tu. Shazam tunababwire evolution, uburyo tunabereka uburyo ki Shazam bagiye bagenda bimprovinga nyine tu. Shazam mbega ni nk'uko twavuga ngo uwo mwana yahiswemo kuba Superman basi, kuko Shazam nawe afite imbaraga nk'iza Superman. Ntacyo Superman akora Shazam atabasha. Uwo mushazam nyine tu, iyo character yo muri DC Shazam. So bamubwiye yuko nyine yahiswemo cyangwa se yatoranyijwe kuba ari we Shazam wo muri generation bari barimo muri icyo gihe bari barimo. So bamuhaye imbaraga. Ubundi buri wenda reka mbabwire, buri navuga ko ari nk'umutongero cyangwa ari nk'iki nyine, buri kintu cyose ururimi ruvuze nyine tukibaho. Nshobora kwiyaturiraho ubukire bikazabaho kabisa nyine. Noneho nabyo baravuga ngo niba ushaka nyine tu imbaraga, bo iyo bashaka kuguha imbaraga bahitaga bavugira icyarimwe imbaraga nyine, ariko za mbaraga zikiza, atari za mbaraga zisenya, kuko na Sadaka, niba ari Sadaka, turamugeraho nyine tu, nawe turamugeraho. Nawe yari afite, nawe iyo washakaga kubona imbaraga cyangwa se ushaka kumwactiva kugira ngo nyine atangire akore akazi. Wavugaga izina rye rero nabo ya nteko bavuze Shazam, umwana imirabyo iramukubita nyine tu. Nyuma yaho rero, umwana wiwe, umwana bari bamutwaye, urazi baramutwaye, wenda bibwa ngo abandi bibwa ngo nawe agiye kwicwa nyine tu. Gusa ntibyaje kubaho. Na se rero, ise wari champion, yaje kugaragara aho ngaho, aje guchallenginga umwami kugira ngo ahabwe umwana we, ahabwe umwana we. Gusa uko yakaje ni nako yaje asanga ya, urazi, ibuye ryari ryatanzwe, ibuye bari barifashe bamaze gukora ya rya kamba, kuko Eternium yari yabonetse, niyo yaburaga kugira ngo hagire ute, kugira ngo rya kamba ryuzure, rya kamba rihamagaze ingufu za Sekibi. Noneho uko se yakaje aje guchallenginga umwami cyangwa se ngo barwane, ise yari champion kera nyine tu, kugira ngo bamuhe umwana wiwe. Kugera aho ngaho yaje asanga ikamba rimaze kuzura, umwami nawe nguwo agiye guterekamo igitwe cye. Uko yakageze aho ngaho, gusa uko yakaje, wa muchampion ntabwo yaje ari wa champion ise wa mwana, kuko yaje yahindutse. Bisa naho igihe wa mwana bamuhaga imbaraga za Shazam, ya council bamuhaga imbaraga, cyangwa se ba barinzi ba magie, ba barinzi b'imbaraga nyine supernatural cyangwa se super powers, icyo bakoze, wa mwana bamuhinduye champion, bamuhinduye se, bamuhuza na se gutya nyine tu, live live live. Umwana yinjira muri se tu. Noneho mu kuza aho ngaho yaje aje guchallenginga umwami. Kuhagera, umwami yasanze wa mwami nawe ikamba ryuzuye, agiye guhamagaza iki? Agiye guhamagaza abakurambere. Abakurambere ariko si babida, yari agiye guhamagaza imyuka mibi. Kera uko yakageze aho ngaho, uko yageze aho ngaho, akihagera nyine, umwami nawe yahise aterekamo, yahise aterekamo rya kamba. Mu kuriterekamo, imbaraga za Sekibi zahise zigira, ari nabwo ubwami bwahise busenyuka. Utuganira inkuru agahita atubwira ati kugeza na n'ubu ntawe uramenya amakuru n'iherezo rya champion, cyangwa se rya wa mugabo waje aje kureba umwana we, cyangwa se n'abandi bari bo bose bo muri ubwo bwami hamwe bari muri ya ngoro, kuko abari hanze ari abacakara bo barasurvivinze, they survived. Nyuma y'aho ngaho rero nibwo tuhita tugaruka, bahita batujyana mu mujyi, kuko ibyo byose byari kera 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 cyane nyine tu. Ngiye kuvuga ngo kera cyane, aho ngaho biba ari hafi nyine tu. Kahndaq rero, Kahndaq yacu yo muri iki gihe ni umujyi noneho uri civilisé cyangwa se uteye imbere, kubera yuko noneho kuri ubu, ubundi ukikubwira umujyi uteye imbere, haba harimo ubujura, ubwicanyi n'ibiki byose nyine tu, n'uburaya, bamwe bagurisha ku kiro ba senkisa nyine tu. So noneho rero Kahndaq yacu yo muri uno munsi huzuyemo uburara n'iki n'iki. Noneho tuje tubabwira ko muri ino filime yacu hagaragaramo agatsiko cyangwa se akagurupe k'abantu bane, harimo umugore uba uri guhigwa na leta. Gusa nyine abo ngabo bakaba bari bamwe mu ba kakaba ari akagurupe kaba kagenda gahigahiga. Ya rero ji yari inkoze rero ako gatsinda cyangwa se ako gatsiko kaba bo bakaba muri iyo filime bakaba bashaka, baba bagenda bashaka, noneho baba bashaka ibya bintu by'agaciro cyangwa se bya bintu by'amateka bya kera. Rero muri ino filime ho noneho baba barimo barashaka iki? Ya, ngira ngo muribuka rya kamba nababwiye, rya kamba bari barimo barakora ryatumye abantu baba abacakara byatari, kubera ya Eternium, ya Eternium bari bari gushaka izatuma bakora irya kamba nyine. Kugira ngo rigerweho ari uko ya Eternium yari kugomba kuba ihari. Byaje gukorwa nyuma, nyina nabibabwiye byose byose nyine tu. So abo rero, ako gatsinda k'abantu bane, ako gatsiko cyangwa se ako kagurupe k'abantu bane, harimo n'umugore umwe nyine tu. Uwo mugore aba afite umwana muri ino filime nyine. Aba afite akana, ariko uwo mugore nyine niba ari Umuhinde simbizi, gusa aba afite accent cyangwa se uburyo avuga Icyongereza cyiwe avuga nk'Umuhinde nyine, n'isura ye mbega mumufate nk'aho ari umugore w'Umuhinde nyine uba uri muri iyo filime. Baba bahigahiga nyine yanuza rya kamba. Sa nyuma rero baza kugenda, mu kugenda bajya ahantu nyine muri ya ngoro yasenyutse, hahandi byaje guturikira igihe wa mwami igihe yahamagazaga imbaraga nyine, ni imbaraga, igihe yahamagazaga imyuka mibi, bikaza no gutuma igihe yarwanaga na Champion cyangwa se ise wa mwana, ari nawe wa mwana, kuko bari baje guhuzwa igihe Shazam bamuhaga imbaraga za Shazam, wa mwana ya baje guhuzwa. So icyo gihe nibwo rero ubwami bwaje gusenyuka. Rero bano bahiga ubutunzi cyangwa se bimwe bya kera byari iby'agaciro cyangwa se bimwe by'amateka. Hari n'igihe ikintu kitaba ari icy'agaciro ariko ari icy'amateka, ese nko kumva ngo twagiye gushaka ahantu yo ruguru i Gasogi mu misozi, twagiye gushaka y'ahantu Ruganzu yakandagiye, ibintu nk'ibyo nyine tu. Noneho abo nabo baza kujya ahandi kuri ya ngoro yasenyutse, bajya gushakayo rya kamba. Rya kamba baragenda uko ari bane nyine tu, abagabo batatu n'umugore umwe, umwana bakamusiga aho ngaho. Umwana bamusiga nyine mu mujyi, bo bagiye ahantu hasa n'aho ari mu cyaro. So mu kugenda nyine baragenda bakagerayo, bakinjira yewe no muri ya ntuze ya aha, uko bari abagabo batatu n'umugore umwe, haba harimo umugabo umwe ufite imisatsi ni nkaho isa n'ijya kugwa inyuma, haba harimo n'undi ufite n'ijya kugwa inyuma ariko we afite ubwanwa, hakabamo n'undi utayifite usa n'Umwarabu nyine umukuntu ufite imisatsi migufi. So uko ari batatu barinjira, umwe wa wundi nababwiye ufite myinshi aranabyibushye wiwe nyamunini agasigara we mu modoka, abandi batatu bakinjira, umugore n'abagabo babiri, wa wundi umeze nk'Umwarabu n'undi ufite imisatsi ijya kugwa inyuma. So bakinjira, mu kwinjira uko bakageze ndani, sinzi aho baburaniye na wa wundi ufite imisatsi miremire, noneho hasigarana wa wundi wa mugore na wa wundi usa n'Umwarabu. Wa wundi usa n'Umwarabu ajya gushaka wa wundi ufite imisatsi miremire. Mu kujya kumushaka niho bahita banatugarura hanze nyine tu. Hanze wa wundi wasigaye mu modoka akabona, akajya kubona akabona wa wundi usa n'Umwarabu aturutse ahantu hejuru, ahantu hejuru. Mu guhanuka ahantu hejuru rero, mu kugenda agiye kumureba hahise haza ingabo. Nibwo hahise haza ingabo, nazo zari zaje hehe? Zari zaje kuri ya ntuza, nazo zari zaje guhiga ya nkongoro, I mean ya kamba ya. So aho ngaho uko zakaje, zaraje zibasangayo. Noneho wa mugore yaje kubona ya kamba, yaje kuribona, akiribona za ngabo ziba zibagezeho. Kubageraho rero urumva nta bindi, ntacyo mwavugana n'ingabo ya ifite n'umusirikare ufite imbunda ugomba kudepoza. Sinzi rero ukuntu wa mugore yabajijishije. Hari aho yari yabonye, kuko bakinjira bagiye basoma soma soma soma, hari aho yabonye yuko kugira ngo ukangure Shazamu hari amagambo ugomba kuvuga. Rero uko bakaje bashaka bamuganga bahe ya ngabo ya sorry ya kamba, yagiye nk'ugiye kuribaha, agenda agiye abajijisha, agenda ahantu hasi ukuntu nyine tu, arapfuka asoma ya magambo, kuko bari bamubwiye ngo bagiye kumwica. Ubundi nawe ahita ababwira: "Reka noneho nsezere mbabwire amagambo muzambwirira umwana wanjye." Urumva imitwe agira, ariko wa mugore yarababwiye ati: "Reka mbabwire amagambo muzambwirira umwana wanjye." Yapfukamye hasi kuko yari amaze kubabwira ngo agiye kuvuga ya nyuma nyine, bamubwirire umwana we. Urabizi niko nari nababwiye yuko umwana bari bamusize mu mujyi nyine, baje aho ngaho hahoze kera ari ubwami nyine, baje gushaka rya kamba. So apfukama hasi, atangira gusoma ya magambo nyine, ya magambo batubwiye yuko iyo uyasomye ari uba wa-active cyangwa se uri usa n'uwa-unlockinga, ufungura ikintu cyari gifunze. Rero nyuma yo kuyasoma, Shazamu yarazutse. Niba ari ukuzuka, niba ari aho yari afungiranye yarafungutse, yahise azamuka. Any last words? Please tell my son. Mightiest of mortals, God of gods, six immortal elders by name. What? Shazam! Who the hell is that? Uwo ninde? You wouldn't believe me if I told you. Aha uko bari baraho rero, nibyo nababwiraga yuko Shazamu wa mugore yabahenze ubwenge cyangwa se yarababeshye. Bamubwiye ngo uvuga amagambo ya nyuma, ngira ngo mwabyumvishe aho ngaho nyine. Bamubwiye ngo uvuga amagambo ya nyuma yawe, arababwira rero mumbwirire umwana wanjye. Avuga ya magambo ari muri cya kirimi cya kera cyo muri Kandak. Avuga ya magambo, ubundi arenzaho ngo Shazamu. Shazamu ubwo yakayavuze rero, nibwo Shazamu yahise azamuka cyangwa se Black Adam. Black Adam wacu rero uwo akaba ari nde? The Rock, The Rock. Noneho abandi mu gihe bakibaza ngo ni ibiki bibaye, none aha ka kandi nari nababwiye ko harimo akandi muri ba bandi bari bajyanye nawe, harimo wari ufite imisatsi isa n'iguye, harimo icyari kibyibushye gifite ubwanwa, hari n'undi wari umeze nk'umwarabu. Umwarabu yarapfuye kuko baramujugunye, kandi yari yishwe na wa wundi ufite imisatsi isa n'iguyemo, kuko yari umugambanyi. Nawe yaje ashaka iki? Yaje ashaka, afite undi mugambi wo kubohoza iryo kamba nyine tu. Check him out. Boss say you go. Chief say your turn. Hey, amigo. Let me see your hands. Nibwo yakangutse rero, ahita atangira kubakuramo akazi, atangira kubakuramo akazi. Gusa nyine niko kubakuramo akazi, bamaze gusohoka hanze, hasigaye nyine wa mugore na wa mugabo wundi umwe ufite ibyanwa byinshi nababwiye. Bamuteye igisasu, gusa icyo gisasu cyaramwaffectinze kuko cyari gifite muri uno mujyi rero akaba ari naho hari akandi gatsinda. Nababwiye ko hari huzuyemo udutsinda twinshi nyine, noneho hakaba hari n'akandi gatsinda kitwaga Justice Society, kari ko ntabo kari agatsinda ko kwiba cyangwa ko kugira ute cyangwa ko kugira nabi. Ryari itsinda nyine turya abantu bari bangahe? Yari umukobwa, umuhungu, umusore n'umusaza. Bo bari bashinzwe kugira ute? Bari bashinzwe gukumira ibyaha nyine tu. Justice Society, nkeka ko iryo zina atari ubwa mbere muryumvishe, kuko mu mafilime menshi ya DC mujya mwumvamo Justice Society. Muri Arrow, muri The Flash, hari aho bivanga bose nyine tu, na Arrow yose yaje ibintu nk'ibyo nyine tu. So Ako gatsinda rero nako kamenya ko hari ahari uwaje nyine, hari ikiremwa cyangwa se ikintu kiri supernatural, gifite imbaraga zidasanzwe, cyaje kitari umuntu nyine muri make. So, nako rero kagatangira gukorana, kubera ko ubundi kari gasanzwe katagize kadakora, ari nabyo abantu benshi barimo barabashinja. Hari aho bigera nyine abaturage bakabinubira, bavuga ati: "Mwebwe tumara imyaka tutababona, none haje umuntu arimo mwe muraza muvuga ngo muze kumurwanya kandi nta kibi yakoze." Nyine tu ni uko nguko. Ako gatsinda Justice Society kaba harimo umusaza. Uwo musaza aba afite imbaraga cyangwa se ubushobozi bwo guteleportinga, cyangwa se akaba yakidoublinga akavamo abantu nk'100, bakagukubita, yewe bakagukubita. Haba harimo n'undi mutipe nyine ubu ufite mu iki ancient cyo muri Egypte nyine, tubagira afite suit yambara kamera amababa, ibintu nk'ibyo. Noneho haba harimo n'akandi gatipe gatoya k'agasore nyine kaba kabyimba kakaba kinini nka haka. Ubundi hakaza na ka gakobwa kaba umuyaga nyine, kaba inkubi y'umuyaga, storm. Ya, nkeka yuko ubwo nyine se Justice Society simbasobanuriye nyine uko baba bameze mo aho ngaho muri ino filime yacu. Hahandi hamwe muri twa hamwe nari nababwiye, bari bagiye gushaka rya kamba na The Rock wacu, cyangwa se ntuza uyu nde harya, Shazam, cyangwa se wa Black Adam wacu nyine. Aho bari hari kamwe mu dusirikare bari bamurashe igikompora. Ubundi ibikompora nyine iyo ukimurashe aragifata. Rero we barakimurashe aragifata, gusa icyo gikompora cyari gikozemo iki? Cyari gikoze muri, gifite bimwe mu bice, cyangwa se gikoze muri element zigikoze, hari harimo za ntuza za rya buye ry'agaciro ryo mu gihe cya kera, Eternium nyine ya yindi yindi bakoresheje mu kugira bimwe bakoresheje mu gukora rya kamba. Kandi iryo buye rimugiraho imbaraga, rimugiraho ingaruka nyine, turi muca intege nk'uko uzi n'abantuza bose, n'aba bantu bafite supernatural, bari supernatural bose nyine, nk'uko uzi nka ba Superman, amabuye ya ntuza yatorotse ya Krypton yose nyine tu yabagiragaho effect. So nawe rero igihe bari hariya baramurashe igikompora aragifata nyine tu nk'ibisanzwe, kiraturika, giturika nyine tumwe mu duce twa ya Eternium tumwinjira mu nda to. So kimugiraho ingaruka, acika intege. Niho wa mugore noneho nababwiye, wa mugore none, kuko wa mugore yari yasigaranye na cya gitipe kindi kigize cya gitipe gifite ibyanwa nyine. Nicyo bari basigaranye, bahisemo kumucyura. Icyo gitipe cyari igisaza cy'uwo mugore nyine, baramucyuye bamujyana iwiwe nyine. Nabwira ko uwo mugore yari afite akana k'agahungu k'akabandi kiberaga mu mujyi. Noneho The Rock cyangwa se Shazam cyangwa se Black Adam gukanguka nyine tu, yakangutse yisanga aho yakangutse yisanga mu rundi rugo, kuko ntabwo yakangutse biri aho ngaho nyine tu, kuko yari arimo aragira ajya kumwe urota ibyakubayeho. Nawe rero visions z'ibyamubayeho kera, cyangwa se zimwe muri flashbacks z'ibyamubayeho kera akiri umwana, bya bindi kiriya gihe hajya guturika. Noneho yakangukira hejuru atwika ibintu. Yari yakize, imbaraga zagarutse, noneho akangukira hejuru atwika ibintu kubera ko yari atangiye kurota ibintu bya kera, kandi byari byaramugizeho effect nini cyane. Rero hakaba hari wa mutipe nari nababwiye wakoranaga na wa mudamu, na wa mutipe wundi ufite ubwanwa, n'uriya ufite imisatsi iguye mu mugongo nyine, ariko ujya kumera nk'umuhinde, ariko umenya ari n'umuhinde nyine. Umutipe uba umeze nk'umuhinde nyine ukuntu nyine, ufite imisatsi ijya kugwa mu mugongo. Uwo mutipe ntabwo nari nababwiye, ariko gusa wiwe bajya kuva hahandi, bajya kuva muri hamwe bagiye gushaka ikamba, bajya kuhava nyuma yaje kugaragara hari utudege, niba ari utudege, niba ari utugorofani, niba ari uduki tumeze nk'utumoto nyine tu tugendera mu kirere, ariko dufite umuvuduko wihuta wiruka no yewe twanasiga wa Black Adam wacu. Rero utwo tudege, hari utudege tubiri, reka mvuge utumoto basi two mu kirere, tuza tugahamagara bamwe muri ba bandi bari baje gushaka nabo ikamba. Wa mutipe rero ubu bawazanye n'umugore gusa, Black Adam arimo ararwana na ba basirikare muri ya ngoro. Haje gusenyuka, ibikuta byaje kugwira ka kagabo ako ngako nyine, byaje kukagwira. Rero wa mugore na wa mutipe wundi basohotsemo bazi ngo uwo nguwo yapfuye, gusohokamo bazi ngo yapfuye, bo baragenda. Then baza kutwereka rero nyuma aho ngaho nyine, aho ngaho muri ya nzu, muri ya ngoro hamwe imwe yasenyutse kera, baza kutwereka utwo tumoto tubiri two mu kirere duhamagara bari baje kwica nyine cyangwa se gushaka iryo kamba, ba basirikare bamwe Black Adam yishe, yakubitiye aho ngaho mu ntuza aho ngaho. Bagahamagara ku cyombo cyabo, wa mutipe akaba ari ufata icyombo cyabo. Biba bisa naho nyine ni nkaho aba ari umugambanyi, burya baba bakorana, ariko nawe nyine yishakira rya kamba, aba ari umugambanyi. Aba ari umugambanyi. So rero nyuma Black Adam yaje kujya, nyuma yo kujya mu mujyi nyine, nyuma yo kujya mu mujyi, kuko yagiye agenda ahita aba kwa wa mudamu wa wundi wari hariya bari bagiye gushaka ikamba. Yagiyeyo nyine, abaturage bamufata nk'intwaro. Noneho ari nabwo ba bandi mbere y'uko aza, ba bandi twavuze bitwa Justice Society bari babimenye ko aje, kuko bamenyaga ngo hari umuntu ufite imbaraga zidasanzwe ugiye kwinjira mu mujyi runaka, bagahita baza. Muri abo Justice Society nari nababwiye abarimo Storm, wa mugore wahinduka umuyaga, cya gitipe kiba gihinduka kinini nka The Hulk, wa wundi uba ufite ki ancient cyo muri Egypte, na wa musaza uba ukuroninga ibintu nyine tu, uba ureba ibintu, yani aba yihinduramo abantu nk'100 bakagukubita koko, ko nari nababwiye bakagukubita. Noneho bo baba baramenye yuko agiye kuza, bagahita baza noneho muri wa mujyi wa Kandak, kuza muri Kandak, kuzamo nyine, kuko abantu ba Kandak ntibari babazi, bumvaga inkuru ngo za Justice Society, ariko nyine bafite gava cyangwa se guverinoma iba isa naho ari igitugu nyine tu, iba yambura abantu, ikora iki nyine tu. Ubundi guverinoma ibikora iyo ibishyira ibintu ku murongo, ariko yo ni nk'aho iba ibikura ku murongo, bimereye neza ibagira nabi, mbega ibintu nk'ibyo. Noneho rero kumwe nababwiye yuko Black Adam yagiye ajya kuba kwa wa mudamu, no, cya gitipe cyangwa se ntuza wa wundi nabwiye uba umeze nk'umuhinde. Kiza kumenya yuko cya gitipe kiza kumenya yuko noneho Black Adam asigaye aba hariya nyine, asigaye aba hariya, kandi noneho rya kamba urabizi ko baba bazi ko ari wa mudamu urifite. Noneho baba bazi yuko ari wa mudamu urifite. Noneho Black Adam rero aza gufatanya na ba Justice Society, kubera yuko bose nyine iki noneho kuko baba bamenye intego y'iryo rya kamba, icyo biba riteganyije. Ariko noneho Justice Society bo ntabwo baba bashaka undi muntu ufite imbaraga, bo baba bafite imbaraga nyine tu, ariko izabo nkeka ko aba atari naturelle, kuko baba bashaka noneho bagatwara Black Adam ahantu gutya muri facility iba hasi munsi y'amazi, bakamutwaraho kugira ngo bamukuremo nyine za mbaraga, asigare nk'aho nyine tu ari umuntu usanzwe gutyo nyine tu. Mu gihe ariyo noneho, mu gihe atariyo, mu gihe atari mu rugo, nibwo noneho bahita baprofitira, kuko aba ariyo ari kumwe na wa mugore, bose baba bajyanye. Then noneho nibwo ka gatipe kamwe kari kabanaga n'uwo mugore kamwe nako buriya akaba ari kamwe mu bagenda mu tumoto, noneho gahita gaprofitiraho kakajya hehe? Kakajya mu rugo rw'uwo mugore kugira ute? Gushakayo rya kamba, kubera ko riba riri mu rugo, gahita gaprofitiraho kuko Black Adam ntawe uba uhari. Noneho bakajya mu rugo, kujya mu rugo noneho asangayo hariyo wa mu oncle cyangwa se wa mutipe wundi we ufite imisatsi ijya kugwa mu mugongo ariko ufite ubwanwa. Nuko nyine namubasobanuriye, ni uko nguko aba ari oncle w'akana cyangwa se aba ari musaza wa mugore. Baramwica umwana nyine bashaka ikamba, umwana akarihisha nyine ikamba. Uyu Kenzari rero, Kenzari harya namumubwira, Marwan Kenzari ni wa mutipe umwe nababwiye usa n'ufite imisatsi ijya kugwa inyuma, umwe wari muri ya crew imwe na wa mugore cyangwa se wa mugore Sara Shahi. Oh, Sara Shahi ni wa mugore nababwiye uvuga nk'umuhinde, akaba Sara Shahi ni wa mudamu w'umuhinde nyine nababwiye uba witwa Adriana. Maho ngaho muri no film aba yitwa Adriana, aba ari we nyina wa ka kana nyine bamwe baba bagenda bahigahiga ibintu bya kera byo mu gihe cya kera. No rero nyuma y'aho Marwan cyangwa se Kenzari ari we nyine, kubera ubundi ntago navuga ikira, navuga ngo satani cyangwa se buri evil spirits, buri kintu cyose kibi nta gihera kuri ba bantu b'amashyari, ba bantu bakunda twinshi nyine. Niba ukunda twinshi, umenye ngo rwose urimo uri kubaka icyumba cya satani cyangwa se cy'imyuka mibi muri wowe. Rero abakunda utuntu twinshi ashaka kwikubira buri byose. Noneho niyo mpamvu yabaciye inyuma. Bari bajyanye bose ari crew, ari gang yabo, bagiye guhiga ya crown ya Sabak cyangwa se ya rya kamba rya Sabak. Rero ashaka kwiharira. Rero aho niho rero nyine rya rari ryawe niho rizagutura nabi cyane. Noneho niwe uba ni nkaha niwe uba wa Sabak wacu cyangwa se wa mwami wari uwa kera, umwe wapfuye agerageza gukurura imbaraga za Sekibi nawe, kuko ga nawe ni wa mururumba yashakaga w'imbaraga kugira ngo yanze ijye kubagwaho, cyangwa se bwa bwami bwabo, ya ngoro yabo ijye kubagwaho. Yarimo aragerageza no gukurura imbaraga noneho zirenze akoresheje rya kamba, kuko ryari ntawari kumubasha. Noneho uyu mutipe nawe niwe uba niwe Sabak. Niwe acamo kugira ngo agaruke ku isi, niwe acamo. Urabizi, nta mwuka mubi waza ku isi idafite icyo unyuzemo. Na satani akorera mu bantu, ntago akorera hanze. Rero niwe uza kuba ikiraro cy'izo mbaraga mbi nyine, cyangwa se ikiraro cya Sabak kugira ngo agaruke ku isi. Na kugaruka rero kwa Sabaka nta kindi kiba kimugarura, aba agarutse nyine none kuyoboza isi inkoni y'icyuma, kuko ikamba nubwo kirya gihe ingoro yaguye, kandi ingoro yaguye ikamba ryari ryamaze kuzura kandi ryari rifite n'imbaraga. Rero uno mutipe nawe aza gushimuta ka kana ka wa mugore, ingurane ikaza kuba ngo babanze batange ikamba kugira ngo bamuhe. Noneho muri icyo gihe cyo gutanga ikamba niho noneho arishyira ku mutwe. Kurishyira ku mutwe, urumva aba agiye kugarura Sabaka ku isi. Nta kindi kiba, nanone harongera hagaturika nk'uko ubwa mbere byagenze mu bwami bwa kera. Aho rero aramanuka. Akagera nyine aramanuka akagera ikuzimu. Urumva nyine ntabwo izo mbaraga, nk'uko nabibabwiye nyine, izo mbaraga zabo zose, zaba iza Sabak cyangwa se iza Shazam, nta na zimwe zikora utavuze muri iryo zina. Yewe ni nko mu rusengero ukora izina ry'Imana nyine tu, wirukana umwuka mubi mu izina rya Yesu. Bivuze muri iryo zina, urumva byose nyine tu birashya. Abasilamu badukurikiranye turabasuhuje, assalamu alaikum. Abakristo mwese namwe, Yesu Kristo akuzwe. Mwandike ngo iteka ryose muri comment. Ya, twagiye noneho, twari tugeze aho yari amanutse, navuga ko ari nk'ikuzimu nyine. Reka tuvuge ko yamanutse ikuzimu. Then kugerayo nta kindi bamubwira, baramubwira ati: "We musore muto nyine, kubera irari ryawe n'inda yawe." Hey, twabonye nyine ibyo byose umerita kuba ari weho nyine tu Sabaka yacamo agira agaruka ku isoko. Icyo ugomba kuvuga nta kindi, vuga izina ryacu cyangwa se ubyemeze cyangwa se utereho kashi cyangwa se urekara na ubyemeze nyine tu. Ni nko guteraho kashe, uvuga uti, ni nk'uko wavuga ngo Yesu. Iyo uvuze Yesu nyine imbaraga zihita ziza. Rero nibwo bamubwira ati: "Ngaho bivuge mu izina ryacu cyangwa se mu izina ryabo nyine tu." Kuvuga Sabak, arazamuka. Rero akimara gushiramo niho haturika, haraturika nk'uko bwa mbere byagenze, bwa bwami bugiye gusanyuka. Ya, akabona za mbaraga nyine, noneho nyine akazamuka. Icyo aheraho nta kindi aheraho, mu mujyi wose haba harimo mu mujyi wa Kanda cyangwa se mu mujyi uba ari civilisé, mu mujyi wa none cyangwa se muri ino si turimo, nta kindi kiba kirimo, haba harimo igishushanyo cyangwa se statue ya champion, wa champion cyangwa se wa wundi wari ise wa ninde harya, uyu Black Adam mbere nyine, mbere, kubera yuko uyu Black Adam mbere niwe wari champion wo muri Kandak. So icyo aheraho nta kindi, ajya gusenya cya gishushanyo. So icyo nicyo aheraho mbere na mbere ajya gusenya. So ikindi nabwira nyine tu cyatari, urumva muri ino filime, mbere y'uko Black Adam ajya abanza kumvikana na aba ba Justice Society cyangwa se League of Justice, bano ba Atom Smasher, ba Cyclone, ba Dr Fate na Hawkman. Abo nyine nabo babwiye yuko ari ba bandi baba bashinzwe ku mu gihe hari ikiremwa cyangwa se umuntu cyangwa se iki gifite imbaraga zidasanzwe cyaje, nibo baba bashinzwe kukirwanya nyine tu. Aribo baza nyine, baba baboneka ari imboneka rimwe, dore ko naho n'ibyo cyangwa se n'abo bantu baba bafite imbaraga baboneka rimwe. So baba bumvikanye, baba bafite n'umugore ubayobora w'umwiraburakazi nyine tu, cyangwa se namwita nk'aho ari boss wabo. Then baba bumvikanye na Black Adam, agasurrenderinga, akababwira: "Sawa, ndemera guta imbaraga zanjye nta ribi." Kandi noneho nari narababwiye yuko nyine ajya bamujyana ahantu mu mazi nyine, atariho bajya kumufungira, kuko aba yaremeye avuga ati: "Nta ribi, gusa namwe nizere yuko ntimuzatume nongera kuvuga izina Shazam mu kanwa kanjye," kuko nyine iryo zina niryo riba rimuha imbaraga, nk'uko na Sabak kuvuga ngo iryo zina nyine, mbega ntazavuge iryo zina nyine tu. Noneho kwa kundi cya kindi cyahagurutse, barabundana n'abaturage, iki n'iki, na tuno twa Hawkman bose, ba Atom Smasher, bikanga. Noneho cyo mu gihe kigiye kugira kwicara kuri ya ntebe, kuko none iyo yicara kuri ya ntebe yambaye na rya kamba, ni ya ntebe n'ubundi ya kera, kuko n'ubundi uko cyakaje cyaje kizanye n'abandi n'utundi tw'udupfu twapfuye nyine tu. So uko cyakagiyeyo, wa wundi baba bamwita Dr Fate. Dr Fate ni wa wundi nababwiye uba ufite imbaraga zo kwihinduramo abantu nk'100 nyine tu. Wa wundi uba ureba n'ahazaza, kuko we aba yabonye yuko we n'ubundi atari burenge uwo munsi. Aba yabonye yuko ntuza Hawkman aba ari we uri bupfe. Noneho akavuga ati: "Noneho njyewe reka ndebe ko nahindura ahazaza." Mpindure ahazaza. So mu gihe cya kindi cyagiye kiri kugenda kuri ya ntebe, Dr Fate afunya, narabwiye, abasha gucloninga cyangwa se no kuzana illusion. Illusion ni igihe ubasha kwereka umuntu ibintu bidahari, ku buryo ushobora kuba wankorera illusion ukanshira nk'i Paris kandi narindi Rwamagana, kandi narindi Rwamagana. So rero nawe kuko aba yabonye yuko Hawkman cyangwa se wa mwirabura wacu cyangwa se wundi uguruka nyine tu, umwe muri ba League of Justice cyangwa se muri Justice Society, aba ari bupfe icyo gihe, agerageza kubihindura. Noneho baba bagiye kwataka cya Sabbac, then wiwe akijyana wenyine, akabafungira, nawe ubwo agakora urukuta ruzamuye hasi kugera hejuru utabasha no kumena ya. Then aragenda nyine tu, akamusangayo hariya nyine tu, bakabundana. Noneho wiwe mu gihe ari kurwana na Sabbac, urabizi nakubwiye ko ashobora kwikuramo abantu 100 cyangwa se bangahe. Wiwe ubwe asigaza kopi ziwe aho ngaho ziri kurwana na cya Sabbac, akajya hehe? Akajya hahandi muri bari barafungiye hamwe, baba barafungiye Black Adam. Black Adam akajya akamubwira ati: "Black Adam, turimo turarwana intambara wowe ubwawe wakwiye kuba uri kurwana, none dore wibereye aho ngaho." Kandi shahu nibo baba baramufunze aho ngaho, noneho nyine tu Dr Fate rero ajyayo ya akajya gufungura Black Adam, akamubwira: "Intambara turimo turarwana hano hanze, wa muturage we, nawe uri aho ngaho uriryamiye ngo warasarendinze, ngo ntushake ibyago." Noneho aramufungura nyine tu ngo naze arwane ya ntambara. Urumva abari aho hasi nta mbaraga bafite, noneho baranamutamitse igihombo mu kanwa, aba atabasha kuvuga, akarwana nyine tu n'abasirikare baba bamurinze n'ibiki n'ibiki. Noneho gukuramo cya gihombo, urazi nyine kugira ngo ubone imbaraga nta kindi, gukuramo cya gihombo nta bindi uba uvuga nyine tu. Agifungura umunwa nta rindi jambo nyine tu yagombaga kuvuga, rya jambo rikiza, rifite imbaraga. Yahise avuga Imana nyine, ariko nyine ntabwo yavuze Imana, yahise avuga ngo "Shazam". Shazam we nababwiye yuko nyine tu aba ari Shazam n'imbaraga nyine tu zo, aba ari izina ritanga imbaraga zitari iz'umwijima. Yap. Kuvuga Shazam nyine tu nibwo yahise ubundi buri zina ryose iyo warivugaga hakubitaga imirabyo. Hari noneho iyo wavugaga Sabbac, ariko ntimugende ngo muyavuge, ushobora kubivuga ukaba possessed, ugafatwa n'imizima, wo gufatwa n'imbaraga. Black Adam rero araza. Gusa nyine mu kuza aza wa musaza, kubera aba ari hirya no hino, aba yagiye gufungura Black Adam handi mu mazi aba afungiye, agasiga za kopi ziwe, asanga bamuzeheje, bamuzengereje nyine tu, babundanye. Inshuti abakunzi Les Hommes Integre, ndabasuhuje mwese. Les Hommes Integre, niba mutabazi nyine tu muzabamenya, ibikorwa nibyo bizabatubwira. Ya, nanjye ndi les hommes un homme intègre. Kandi mu Rwanda rwose nta muntu utari homme intègre. Niba u Rwanda rutera rudaterwa n'agasogiteri idaterwa, none se. Kari agaciyemo nyine tu, gusa nyine nsuhuje urubambingwe bose. Urubambingwe ni abafana ba Gasogi n'abanyagasogi bose. Basuhuje nyine tu abantu mwese mwavukiye i Gasogi nyine tu, abantu twavukiye i Gasogi turabasuhuje. So rero barabundana noneho gusa nyine tu biza kurangira ni hahandi nyine debande birangira yishe ba sous-type. Ariko ayo ma terme murayibuka ya debande, sous-debande, type, sous-type, ibintu nk'ibyo nyine tu. Niwe acteur, niwe type nyine nuko. Noneho biza kurangira nyine tu kimwishe kuko kimujomba ni ingumira cyangwa ni icyuma, bimwe muri ibyo nyine tu, kimuteye ikintu mu nda nyine agapfa akanayonga wiwe, kubera yuko aba uwa kera Dr Fate. Rero nyuma yo kumwica, urazi yuko aba yashyizeho urukuta rutuma ba bandi bataza kwivanga mu ntambara ye na Sabak, kugira ngo nyine tuhagerageze guhindura ahazaza, kuko aba yabonye yuko wa muhungu ari bupfe, Hawkman aba ari bupfe, cyangwa se Hawkman amazina ye nyakuri bamwita Alice Hodge, ya bamwita Alice Hodge. So Hawkman ya amaze gupfa rero, nibwo cya gikuta yari yashyizeho gihita kivaho, ba bandi bari inyuma y'igikuta bagahita baza nyine. Ni igikuta nyine kimeze nk'ikirahure, sorry, kimeze nk'ikirahure, ariko ubu utabasha gucaho niyo wagira ute. So bose bahita baza nyine tu, bagasanga nyine yapfuye, bagasanga na cya kindi gitangiye kwicara ku ntebe. Niyo rero bahita babundana na Black Adam akaza nyuma nyine nyuma, ariko nyine aza cyabajengereje. Noneho ya ngofero cyangwa se casque ya wa mugabo baba bita Dr Fate, cyangwa se wa wundi uba wihinduramo abantu anareba ahazaza. Black Adam mu gihe ari kurwana na cya Sabak ya Dr Fate, arayifata nawe nyine akihinduramo abantu nk'icumi nyine, bakaza bakagafata bakabundana. Ay, iyo mvugo noneho ya Kenisi ndayikunda, ndimo ndayikunda. So aho niho nyine tu barwana yihinduramo abantu nk'ijana, bakagifata, noneho na Black Adam akajya hejuru yacyo kuko kiba gifite amahembe, akayakura. Kuyakura rero nyine nuko nyine kigapfa. Mu gupfa rero, kuko mu gihe kiba cyambaye rya kamba, hahita hazamuka n'izindi ngabo ze z'abapfuye nyine tu. Abantu mwarebye Game of Thrones ndabasuhuje. Birangira The Band apfuye rero, akaba ari nuko filime yacu irangiye. Abo twabanye mwakoze. Gusa ariko mbere y'uko irangira, nakubwiye ko hari umugore w'umwirabura aba ari nk'aho ariyo sebuja wa League of Justice. Icyongereza nacyo none. Wa League of Justice cyangwa se Just Society, aba ari we boss wabo. Noneho aza guhamagara cyangwa se avugana na Black Adam, akamubwira ati twiyungeho, kuko baba ari benshi, ba Superman bande bose nyine tu, ba bandi uzi bo muri DC bose, DC Comics cyangwa se DC ya DC yose. Baba ari benshi nyine, ba DC ni benshi, aba The Flash, hariya The Flash ni iyabo, ntabwo nibuka, ariko nyine tunkeka yuko aba warebye Legends of Tomorrow, abo bose nyine tu. Legends of Tomorrow ni nk'aho ari nabo ba Just Society. Yap. So uwo mugore rero aza gusaba, aza kubwira Black Adam abiyungeho nk'umunyembaraga mu bandi nyine tuba abantu, kuko bose baba ari abanyembaraga, nubwo bo ziba atari naturel, aba ari ibyo wambara cyangwa se n'iki, ariko nyine hari n'abari naturel, kuko nka Atom Smasher biba ari naturel, ni nka naturel nyine tu, kuko aba abyimba ajya kumera nka The Hulk. So Abiyungaho cyangwa se ni nk'aya mvugo ngo "do or die". So baramubwira nyine abiyungaho cyangwa se bazaze kumugira ute, kumuhiga. Noneho nawe akababwira ati: "Simbiyunzeho, ahubwo abo utwo dusore twawe wita intwari, send them all, send them all." Biravuga ngo n'abo udafite uzagenda ubatire, uzabohereze bose nyine tu, niko bishatse kuvuga mu magambo matoya. So filime yacu irangira noneho bamwohereje uwa mbere, ubundi bamwohereza nyine, bamwohereza wa mutipe Henry Cavill. Henry Cavill ni Superman. Urazi nyine character ya Superman. Birangira nyine tu Henry Cavill aje. So nuko nk'uko irangira, ntumbaze ngo bigenda bite nyine tu. Nk'uko bigenda kose, buri filime yose irangiye bazamura amazina, n'amazina nyine arazamuka. Kandi natwe mwakoze kubana natwe, filime yose irarangiye. Amazina y'abakinnyi: acteur principal yari Dwayne Johnson. Dwayne Johnson niwe wari Black Adam, ngira ngo muramuzi nyine tu, cyangwa se The Rock. The Rock. So, sasa nk'uko nababwiye, na wa mudamu Adriana, mu mazina ye nyakuri bakaba bamwita Sarah Shahi. Shahi, iryo zina muraryumva yuko nyine ari irihinde, ibintu nk'ibyo. Henry Cavill nababwiye iwe agaragaramo rimwe gusa irangira, Superman. Noah Centineo, Atom Smasher. Atom Smasher ni cya kindi kiba ari kinini kibyimba nyine, tukijya kubana na tukajya kuri Quintessa. Niwo mukobwa Cyclone. So Pierce Brosnan akaba ari Dr. Fate. Aldis Hodge namubabwiye, Aldis Hodge ni Hawkman. So mwakoze kubana natwe. Iyi filime yasohotse muri Mexique ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 2022, nibwo bwa mbere yasohotse, isohokeye muri Mexique. Ahandi hose ni kuri le 20 muri Amerika, le 20 z'ukwezi kwa 10 2022. Abazareba ino video mu mwaka utaha cyangwa se mu myaka itaha, isohotse uno mwaka, uyu mwaka muri kuyireberamo. Mwakoze cyane, yari njyewe.